Fasha Silver, reka nkubwire buriya njyewe ungira inama. Ahangaha mfite umwana, ahangaha mfite umwana, njye arandembeje, yirirwa anyara ku buriri. Matera naguze ejo bundi amaze kuyiboza, amaze kuyiboza, ni ukuri sinkubeshye. Umva rero Rudabari, uri umuntu mukuru, uriya mwana ni mukuru, mukure ku gitanda cyawe, mushakira igitanda, umushakire na matura yiwe, ajya aba ariyo aboza. Reka ye. Byaba ari byo koko, reka mushakire matera ye, ajya bariya araraho. Ajya aba ariyo araraho aboza. Aranyara, ajya kuvuna umuheto, uzi ko wagira ngo afite nuzi ikiyaga mu nuze mu kanuze kiwe ka. Ariko buriya rero ni nacyo yaba agezemo cyo kunyara. Buriya ni nacyo gihe, ahubwo wowe waratinze kumukura ku gitanda cyawe. Sha, nibyo, ibyo bintu nibyo, iyo nama ngeni ya kigali. Ntabwo njya kwindana n'uyu munsi, ararara hasi cyangwa se arare ku mifuka cyangwa ku bikayi. Ariko papa, ko yajya mu biganiro, iriya matora waranyayeho urayanika ryari? Ngo icyo wacyana wiki kandi wacyana ukabambwira. Satani. Ariko Rudabari, urashaka kwishisha kuko kandi neza tuzi ko niyo wasinze unyara mu mapantaro. Nabasha gushyigikira uno mwana. Ni ukuri ko avuga, ni ukuri ko ajya kwanika ritararenga, rirarenga urarara hasi. Wowe n'uyu mwana we mumeze kimwe, mwese muri ibigoryi kimwe. N'ubundi. Uranjye n'umugabo wo kunyara ku buriri, gera ujya barye nyara ku Birashobora buriri. kuba waravuye yakora n'ubundi warawe wasinze, wari wasinze. Yewe. Yewe mbunyaraho wacyana kamwe wacyana we. Sha, uyu munsi urandarana hasi, ntabwo ujya kurara kuri iriya matera. Wumva nta kintu yo kugire, ndabizi ko anyara ku buriri, ndabizi ibyo. Niyo yasinze anyara mu mapantaro, muzi icyamuza kunyara mu buriri ni iki? Nabonaga nanjye wowe ntakira, yewe. Icyakubuza kunyara mu buriri ni iki? Ese murekemo, reka nigende. Uretse ko uri umuntu w'umugabo ugira wavuga n'ijambo rizima. Ariko waba umugabo kunga we, ntabwo bishoboka waba umugabo uretse anyara mu buriri, ubwo njye naba ndi umugabo kuko umuvandimwe wawe. Nanjye nzi ko uri umuntu w'umugabo byiwe ito. Assalamu alaikum. Banje kubasuhuza rero. Njyewe rero nk'uko mumbona nitwa Firizo, nkaba ndi umukinnyi wa comedy hano kuri Firizo Comedian. Rero nk'abafana bacu twagira ngo tubasabe gukora subscribe kuri YouTube channel yacu. Nk'uko mudufana nyine, mudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zose, kuri FB, kuri TikTok, nyabuneka twafunguye YouTube channel yitwa Firizo na Silive. Urabyandika Firizo na Silive, uraza kubibona hano kuri screen. None nurangiza ugende ukande subscribe. Nushaka video ziriho ntuzirebe, ariko uduhe subscribe. Murakoze cyane, ndabashimiye. Mugende mubikore rwose, musharinge na video zacu ku bandi bantu. Murakoze cyane, ndabakunda cyane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N'abarokore, Yesu ashimwe ahimbazwe.